Yo, ceceka, ceceka, utuze batatwumva, nkwereka akantu, batatwumva, nkwereka akantu kabisa. Uyu nguyu ubona ni Juno Kizigenza, okay? Iyi ni Juno. Noneho urebe, witonde urebe, witonde urebe uriya. Oh, ceceka, ceceka, ceceka. Uriya ni Waze, wamubonye? Uriya ni Waze. So ni Juno na Waze, wababonye? Wababonye? Shhh, ceceka, ceceka, ceceka. Wababonye? Ngabo ni show, ni show, ndakora yo akana kirira kandi iyo bingana ntibazakubeshye. Yesu we, ndumiwe, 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 ndumiwe. Njye numva ngo uzi n'Igifaransa, byaba ari byo? Igifaransa ndakizi, ndakizi. Nta nubwo ari Igifaransa, nzi indimi nyinshi: nzi Icyesipanyolo, nzi Igiportugali, nzi Igishinwa, nzi n'Ikilatini ubu narakimenye. Igifaransa ndakizi rero rwose. Babura umbwire byibuze proverbe uzi yo mu Gifaransa. Proverbe? Byibuze. Proverbe y'Igifaransa? Imwe yonyine uzi yo mu Ndaguha nk'urugero, ushobora nko kuvuga inti "Akebo kajya wa mugarura" mu Gifaransa. Ubu ugiye kubivuga mu Gifaransa? Eh, Akebo kajya wa mugarura, le panier va chez Mugarura. Ari ukuntu njya nicara gutya nkareba ubwiza bw'umukobwa mwiza, nkabureba, nkareba ibuno afite, nkareba imigendere, nkareba inseko, nkongera ngasubira nanjye mu kirori, nkareba iyi sura, nkavuga nti sinacumuye iki ku Mana? Ndagira ngo mbwire abantu mwese duhuje iki kibazo, bamwe ni muri ibi bwa mwabibwamwe. Ah, petit frère, umeze ute se? Wakwanuye iyo mivundo yawe, urabona izuba ritarenze. Petit frère, umeze neza se? Maze kurenga uri kumagiraho. Gute se, petit? Urabona ndi umwana se? Ah se, wamungana urwana rufite igitwe kingana gutya yawe? Urutwa se ni nyoko wari umpaye. Ariko murabizi akaga karongoye indushyi ko. Wa mbwa we.